Hara bavuze iby'ibya salon de coiffure. Umusatsi niba nashaka kuvuga byari binshobeye. Umusatsi ngo maze kugiye kubereraho reka nyamuneka rwose muri ngira ngo byose. Nari ngiye kuvuga ngo no guteta ariko ntabwo icyo kiri muri bya bindi urumva umuntu avuze ati ngiye mfite umusatsi ugiye kunyereraho kandi ashaka kujya kwiyogoshesha. Ubwo sinzi icyo namusubiza. Harise n'ujya kwiyogoshesha kugosha ninde araba yapimwe baba basanzwe ari mutaraga se ntabwo bufite ko yanakwanduza nawe ntabwo ibyo twabigereranya ubuze umusatsi nawo kwiyogoshesha tubishyire muri bya bindi by'ibanze bya ngombwa ndavuga ngo nakabura ntikaboneke bitabonetse umuntu ntiyasinzira ngira ngo ibyo ubuzima twabworoshya bw'imisatsi ibyumweru bibiri ntabwo ari ikinyejana azihangana rwose ubwo butaha azawogosha cyane kugira ngo utazongera kujya umutera ibibazo.